nitwa Kayonga Gerard ndi umwe mu muryango wa Keza Rutiyomba wishwe n'umudamu Marie Chantal. Banza rumaze igihe cyane ni ukubera imanza ziba ziri mu nkiko z'igihugu cyacu ariko ubu ngubu bararusomye bamuhaye igihano cya Burundu biturutse ku cyaha yakoze ubwo turashimira ubutabera bw'igihugu cyacu hanyuma Gerard wenda sinzi isano wari ufitanye na Akeza ariko nta nubwo naritindaho cyane ahubwo kuba umugore witwa uwanyu kuko nawe yari umugore wanyu ahawe igihano cya Burundu mu izina ry'umwana wanyu nawe wapfuye mu byakiremo nu mudamu wacu koko kuko ndi umwe muri ura muryango wa Rutiyomba Floriani ntabwo dushimishijwe no guhabwa igihano cya Burundu ahubwo turababazwa nibikorwa bikojeje isoni yakoze yitwa ko rumwe mu muryango wacu kubwiyo mpamvu rero nubwo yaba umwe mu muryango yakoze icyaha agomba kukiryozwa hakaba hatanzwe indishyi za miliyoni 50 izo ntanu zitindaho kuko nta gisimbura umwana w'umuntu ariko nanone icyo dushima cyane ubutabera bw'igihugu cyacu turashima ko igihugu cyacu gishishoza mu butabera kikareba uwarenganye n'uwarenganyije agakorerwa agahabwa igihano kingana n'icyo yakoze murakoze cyane nago ndi bugutindane cyane kubera ko umwanzuro w'urukiko wamaze kujya ahagaragara ahubwo wenda uravuga uti twebwe nk'umuryango turishimira ko tubonye ubutabera nubwo tutashimishijwe no kuba uwitwa umugore wacu abonye igihano cya Burundu niki wabwira abanyarwanda muri rusange bamenye ibyikese tukakurekura Bwana Gerard murakoze cyane icyo nabwira abanyarwanda n'abamara impungenge nuko dufite ubutabera muri iki gihugu cyacu kandi bushishoza butagendera ku marangamutima bugendera ku mategeko agize igihugu cyacu nk'uko itegeko nshinga ribiteganya rya Repubulika y'u Rwanda hari kwa 7 Nyakanga 2023 ubwo twitabiraga cyangwa se twazaga kumva iburanisha ku rubanza rwa Mukanza Barushimana Marie Chantal uyu nguyu wakekwagaho kwica uwitwa Akeza RC umwana ukiri muto wapfuye afite imyaka 5 ngira ngo rero benshi mwari mwibaza uko cyangwa se benshi mwibazaga ku mwanzuro w'urukiko cyangwa se icyemezo urukiko ruzafatira uyu mukanza Barushimana Marie Chantal waburanye ahakana icyaha avuga ko nta ruhare na ruto yagize mu rupfu rwa Akeza RC akavuga ko ibyabaye atari mu rugo ndetse ibyabaye nawe byamutunguye nyuma rero yo kumva impande zombi umucamanza yagize ibyo afataho icyemezo mu isesengura urukiko rwakoze nyuma yiburanisha urukiko rwasanze kuba Mukanza Barushimana ariwe muntu mukuru wari mu rugo igihe Akeza yapfaga
kuba umukozi yaratanze ubuhamya avuga ko umwana yapfuye ari kumwe na mukanza barushimana Marie Chantal, kuba ibitugu by'uyu mwana ari binini cyangwa se ari bigari kurusha ikidomoro yaguyemo bigaragaza ko hari uwamushyizemo ndetse akanamutsindagira, ndetse bikaba bigaragaza nyine ko nta wundi atari Marie Chantal kuko ari wari uri mu rugo. Ibi byose rero urukiko rwabishingiyeho ruhamya ko Marie Chantal mukanza barushimana ahamwa n'icyaha cyo kwica Akeza RC imyaka itanu, bityo urukiko rugira ibyo rufataho icyemezo. Mbere y'uko rero umucamanza avuga ku bijyanye n'icyemezo yongeye kugaruka ku ndishyi zasabwe na Rutiyomba, umugabo wa Marie Chantal akaba na papa wa Keza. Iki nacyo umucamanza yakigarutseho avuga ko kubirebana n'indishyi zasabwe na Rutiyomba azisaba wari umugore we wamwiciye umwana nyuma yo gusesengura, urukiko rwasanze agomba gutanga indishyi ya miliyoni 50 akavanwa mu mutungo we, kubera ko ubwo iperereza ryakorwaga basanze uyu Marie Chantal yarasanzwe ari umucuruzi usanzwe ufite ibikorwa bishobora kuba byinjiza amafaranga. Icyemezo cy'urukiko nk'uko mwabyiyumviye abo mu muryango we babivuga, urukiko rwasanze cyangwa se rwemeje ko uyu Marie Chantal hamwe n'icyaha cyo kwica Akeza RC rumuhanisha icyaha cyo gufungwa burundu muri gereza, ndetse runategeka ko agomba kwishyura indishyi y'akababaro ihwanye na miliyoni 50 agomba kuva mu mutungo we. Ku kijyanye no kuba uyu Marie Chantal agomba gufungwa burundu, umucamanza yavuze ko nk'uko byategetswe n'urukiko rw'ikirenga iyo habayeho ubwicanyi bugambiriwe nta mpamvu nyoroshya cyaha zibamo, bityo akaba yahawe igihano cya burundu kubera ko yishe uyu mwana yabigambiriye kandi akabikora mu buryo ndenga kamere. Marie Chantal tubibutse ko yaburanye akana icyaha akavuga ko ibi byose urukiko rwasanze ahamwe nabyo we atabikoze, bityo rero afite iminsi 30 yo kujurira iki cyemezo cy'urukiko. Ntabwo tuzi niba azajurira kubera ko umwunganira mu mategeko ntiyabashije kugaragara ahangaha ngo tube twamubaza niba wenda bateganya kuba bajurira. Gusa mu muryango wa Akeza RC cyangwa se mu muryango wa Rutiyomba bamwe na bamwe bari bahari, gira ngo mwabyumvise umwe mu bagize umuryango wa Rutiyomba watuganirije. Reka rero twizere ko ubwo ubutabera butanzwe mu izina ry'abanyarwanda kandi ubutabera butangiwe ku gihe. Ubwo ibindi naho ubutaha tuzamenya niba Marie Chantal azajurira cyangwa se akaba yakomeza gufungwa burundu muri gereza ya Mageragere. Twebwe nta kindi twarenzaho, reka tubashimire abo twabanye, mwakoze kubana natwe, naho utaha, bye bye, ciao ciao.